Yes, turagarutse rero nyuma yo gutumikira abadutumye tugarutse rero Latifa munka ubu ngubu amasaha agiye kutangira agende ahubwo yaje undi amasaha nabonye ya mbere ari kwihuta muri no mezi iyo bigeze saa mbiri z'ijoro niba ari ikintu nabonye ahantu hose bavuga bati cyo koze pe bongeye badufashije bakunyaho agasaha kamwe baba badufashije ariya amasaha guhera ku isaha y'isaa mbiri ubundi guhera saa moya ugo sambiri we nuko uri hano nyine around ariko ubundi bitewe n'ahantu abantu bataha cyangwa abanyura bari nk'umuntu takabeza sambiri ntago bakivuga sambiri ntabwo bakivuga ntabwo ngewe ninjoro naraye mbonye muri ayo masaha izi modoka zitwaye abantu nyine izi modoka n'abantu bari abantu tu ntabwo bashobora kugerera igihe zimwe ziba zigiye zabatsinda izindi ziba zigiye ikindi kandi ntabwo uri ahantu ntabwo uri butahe muri garahiri buze guhagarikira uri buze gukomeza n'ubundi so ukavuga ati aka gasaha nibakongeraho bizaba risaba cyane hanyuma ntabwo bagashyiraho birago ubwo ariko bashobora kuzagashyiraho nta wamenya n'ubutegeza tukareba inkeka ko ariko ino saha ya saa tatu imaze kujya mu bantu maze kuyimetiriza hari abantu bashavuga bati na covid irangiye bakayishyiraho kuko abantu bakajya ntabwo tukibwira abantu ngo urataha ryari reka nkubwire ati ubucuruzi bwakorwaga ninjoro naho habagamo amafaranga yego kandi amafaranga ninjoro n'ayo ku manywa byose abarika kimwe ariko ntabwo bingana burya ninjoro niyo menshi hari ushobora gusanga biterwa n'ahantu hari aho bacuruza ninjoro amafaranga menshi hari n'aho bacuruza ku manywa amafaranga menshi so tudatinze rero ku munsi w'ejo nibwo insengero zongeye gufungurirwa zongeye gukomorerwa bongera kujya gusenga nk'uko byari bisanzwe amezi abaye angahe amezi abaye ane indirimbo muze tujye gusenga muze tujye gusenga ku munsi w'ejo noneho nibwo mwajya mwabona ko iriya ndirimbo wayiririmbye nawe ashobora kuba ari kurya hita ubu ngubu ngira ngo guhera mu kwezi kwa gatatu insengero zifunze kugeza magingo aya nta kintu twumvaga ko gishobora ntawatekerezaga ko hari ikintu kizaza kikabuza abantu kujya gusenga yego tuvanyeho guhura guhobera gusangira abantu ibyo kujya mu kabari abantu batangiye kubigenza gakeya kubera yuko umuntu asigaye atwara yarengeje igipimo bakamufata yego ariko ntabwo twumva ko ari ikintu gishobora kuza kigatuma abantu batajya gusenga icyumweru kigashira ukwezi kugashira nta muntu ugiyemo ari nayo mpamvu leta iheruka gushimira amadini bati amadini mwitwaye neza twababwiye ati ntimugiye gusenga ntimwajyanye yego ntimwazana bya bintu byo kuvuga ati imana niyo iturinze urabizi ko hari abantu baza bati imana niyo iturinze ibi byose twigira nitudasenga ikibazo ntabwo gishobora kugenda nitudateranira nitudajya hamwe ngo dusenge ibyo gusenga umuntu ku giti cye ngo ntabwo iyo migisha imana yigeraho neza ngo ko twibumbira hamwe tugasenga ngo nibyo byiza ibyo bintu ntabwo byiza bibaho naho byabaye babaga barenze ku mabwiriza nkeka ko nta n'idini runaka ryabaga ryohereje abo bantu n'abantu babikoraga ku giti cyabo hanyuma rero barafunguye ku munsi w'ejo turagaruka turebe uko byaba byifashe ariko mbere y'uko turebe uko byaba byifashe ku munsi w'ejo reka tubanze turebe ku wa gatandatu umujyi wa kigali wazengurutse hirya no hino ugenda ureba niba hari insengero cyangwa se za kiliziya zujuje ibyangombwa imyiteguro babandi n'undi babishinze ab'inzego z'ibanze batangiye akazi kabo cyane nabonaga bari bari kumwe n'umuyobozi mukuru w'akarere ka Nyarugenge Emmy Ngabonziza Emmy bagenda bareba isengero ku rundi bagende bice bigiye bitandukanye ahantu bafite ahantu ho gukarabira kuko bitangira mu gukara bafite ahantu ho gukarabira barahafite tukinjiramo imbere se bizagira gute umwe azajya yicara hano hajyemo intera ingana ite abone kwicara ese ahatemerewe kwicaraho haba hari ibimenyetso ibyo bintu byose barabanje barabigenzura ubwo byagiye biba no mu tundi duce ariko twebwe aho twabashije kubagira ni muri Nyarugenge reka tubanze dukurikire iyo nkuru hanyuma tugaruke tureba noneho ku munsi w'ejo uko byari byifashe turaza kurebera hamwe icyo biza gutanga iyo migisha iraza kutugeraho ese ku bijyanye n'indwara ya covid-19 ntabwo biza kuyiha icyuho ntabwo biza kuyiha icyuho icyuho cyo ndaza kuza kukibonamo akantu gato ndakubwira reka tubanze dukurikire inkuru y'imyiteguro mbere turagaruka turebe uko ku munsi w'ejo byari bimeze hanyuma turebe n'iki kigiye gukurikiraho ntabwo yaba ari ya mavamuhore yo ku munsi wa mbere nk'ayo twagiye tubona mu bamotari n'ahandi hagiye hatandukanye umumotari ubu ngubu yagutwara nta gatambaro kandi yagutwara yagutwara amafaranga murahura imbere y'urugo ati uvuye mu rugo
urabibonye wakarabye uvuye mu rugo ntabwo ari ngombwa kugwa sanitize ariko ari nyo nyenyine ariko nari murabyivu ibyo ni ibintu duhura nabyo umunsi ku munsi ubwo rero katubanze dukurikira inkuru y'imyiteguro ya mbere uko yari imeze turagaruka turi hamwe n'ubwo ku munsi rero uko byayimeze ubwo namwe muraza kuba mutubwira munyuze kuri 0786 86 5 0 3 mutubwira uko byari byifashe n'uko mwabyakiriye dushingiye ku mabwiriza ya nyakubahwa minisitiri w'ubutegetsi bw'igihugu n'andi mabwiriza atandukanye agenga imikorere y'insengero cyangwa se inyubako yifashishwa mu gusenga tunejejwe no kuguha icyemezo cy'uko wemerewe gukora ibikorwa bijyanye no gusenga birimo n'amateraniro tukaba tugusaba yuko uzakomeza kubahiriza aya mabwiriza uramutse udohotse ukabona yuko abaturage b'igihugu bari mu byago byo kuba bakwandura ntiwubahiriza amabwiriza nk'uko wari watwemereye cyangwa se wabigaragaje uzakomeza kuyubahiriza ibyo gihe hazafatwa ikindi cyemezo tukagusaba rero ko ukomeza kumufatanya ibikorwa mwiza muri iyi gahunda yo gukomeza kwirinda no kurinda abanyarwanda murakoze cyane ni nyuma y'ibyemezo by'inama y'abaminisitiri iherutse guterana aho yemeje ko insengero zifungurwa abakirisitu bagasubira gusenga nk'uko byahoze ariko hakurikijwe amabwiriza y'ubwirinzi bw'icyorezo cya COVID-19 kuri uyu wa gatandatu abayobozi mu nzego zitandukanye mu karere ka Nyarugenge barangajwe imbere n'umuyobozi nshingwabikorwa w'akarere ka Nyarugenge basuye amadini n'amatorero bitandukanye kugira ngo barebe imyiteguro aho igeze mu rwego rwo kugira ngo bafungurirwe ariko bubahirije ibisabwa kugira ngo hirindwe iki cyorezo cya COVID-19 turashimira imana turashimira ubuyobozi bw'igihugu cyacu turashimira n'abakristo bose twafatanyije mu gufata izi ngamba n'abepiskopi wacu batubaye hafi kugira ngo twese tubashe gukomeza ubuzima busanzwe kandi ubuzima butarimo imana buragora ndibaza ko bigiye koroha kurushaho kuko abakristo twabashishikazaga bari iwabo ariko bagiye kutwegera noneho duhore tubibutsa tubabwira kwirinda tunabibutsa ko roho nziza iba mu mubiri mwiza ndumva twese ari igihugu ari kiliziya twese turabyishimiye tubifitemo inyungu twakiraga abakristo muri iyi katedrali ya Musenyeri 1200 ubu noneho tuzajya twakira muri buri misa abakristo 400 urumva ni kimwe cya gatatu twaragabanyije bihagije ariko kubera ko abakristo benshi bafite inyota zo gusengera hamwe twagerageje gushyiraho misa nyinshi ku buryo bushoboka tuvuga ku cyumweru hano hazabe nk'uko bisanzwe ariko twashyize izindi enye muri lise n'izindi ebyiri aho bita ku kanyoni ubwo zose hamwe ni 10 niyo ejo ya 11 kuri televiziyo ko batazashobora kuza ni ukuvuga kwizeza abayobozi bacu ko natwe dukeneye kubaho turashaka ubuzima turashaka kubaho rwose ikindi cya kabiri ntabwo twumvikanye na bagenzi bacu ko tudashaka kuba nyirabayazane ntabwo twakwifuza ko urusengero rwacu cyangwa pasitori cyangwa umukirisitu wacu yataha mu rugo akavuga ati narwariye ku rusengero turi na nk'uyu nguyu w'umwanya w'umugisha nk'uko wari usanzwe kandi tuzagerageza kugira ngo dukomeze kwirinda duhesha imana icyubahiro ariko tureba ngo n'umuryango nyarwanda umeze neza zimwe mu nsengero zafunguwe byari ibyishimo ku bakristo bazisengeramo ngo kubera yuko nabo ubwabo bari bamaze igihe kitari gito badaterana nka kimwe mu bizabafasha kubahiriza aya mabwiriza y'ubwirinzi bwa coronavirus mfite ibyishimo cyane na bagenzi banjye bose bafite ibyishimo kuko ubuyobozi bwacu butwemereye gufungura kiliziya zacu kugira ngo tubashe gusengera hamwe mu ikoraniro bagenzi banjye dusengera muri kiliziya katolike hano Saint Michel nababwira kubahiriza amabwiriza kugira ngo hatazagira umukristu ushobora kubangamira amabwiriza y'igihugu cyacu mu kwirinda coronavirus urusengero rwa Restoration Church ruherereye mu murenge wa Kimisagara mu karere ka Nyarugenge ni rumwe mu nsengero zitigeze zikomorerwa ko ku munsi w'ejo bazasengeramo kubera yuko bakiri mu myiteguro itandukanye habayeho visite yabaye batwemerera ko ibintu bimeze neza ahubwo twebwe icyo twifuza ni ugukwirakwiza ubu buryo buri ya tekinoloji information abakristu bacu babanze babimenye uburyo ki
biyandikisha naho ubundi ibintu byose byarangiye natwe tukaba twatangiye ariko twifuje ko dutangira uyu munsi ejo azaba Zoom conference kugira ngo abakristo bose babimenye matsinda dufite amatsinda noneho iyi koronabuhanga barikoreshe bishobore gutuma noneho amateraniro atangira nko kuwa kabiri kuwa gatatu amateraniro azaba yabaye pre tutangire kuwa gatanu ku cyumweru utaha niho amateraniro azaba kugira ngo dushobore nyine kuba twamaje gutanga information zihagije. Ngabo nziza Emmy ni umuyobozi nshingwa bikorwa wa akarere ka Nyarugenge avuga ko muri aka karere insengero zisaga ijana nizo zigomba kugenzurwa izujuje ibisabwa mu bwirinzi bw'icyorezo cya COVID-19 zigahabwa uburenganzira bwo gukomeza ibikorwa by'amateraniro. Kugeza uyu munsi muri raporo twashyikirijwe n'imirenge igera ku 10 yose yatwerekaga yuko insengero nibura zujuje iby'ibanze cyangwa se iby'amabwiriza ateganya kugira ngo zibe zemerewe gukora zigera kuri 36. Ariko nanone nk'akarere dufite inshingano yo kugenzura ko za zindi 36 zamaze kuzuza zatanzwe muri raporo y'inzego z'imirenge koko zujuje biriya byangombwa kandi ko dushobora kuziha uburenganzira bwo gutangira. Uyu munsi rero igikorwa kiracyakomeje bivuze ko tutarasoza kugera kuri za nsengero zose nibura ariko nibura hari izo tumaze kugeraho kandi tumaze kubona ko zamaze kuzuza iby'ibanze. Umuyobozi nshingwa bikorwa w'akarere ka Nyarugenge avuga ko n'ubusanzwe abazarenga ku mabwiriza bahawe n'ubusanzwe insengero zabo zizahita zifungwa ngo kubera yuko nta kujenjeka mu rwego rwo guhangana n'iki cyorezo cya COVID-19. Abatazubahiriza amabwiriza ya COVID hari gutangira bayubahiriza bakanyuranya nayo bamaze gutangira. Icya mbere kirimo gikomeye ni uko urwo rusengero ruzahagarara ruzafungwa igihe cyose tuzaba tukiri muri iki gihe cyo kwirinda COVID. BTN TV mu bice bitandukanye by'akarere ka Nyarugenge ho mu mujyi wa Kigali, Ndindahiro Valence Papi. Arakoze cyane rero Ndahiro Valence Papi wari wanyuzemo wanyuze muri Nyarugenge agenda areba uko byifashe ni nyuma y'ibyumweru 18 abakristo badakandagira mu nsengero ku munsi w'ejo bongiye gukandagira. Ntabwo byari byo ntabwo byari byo ntabwo byari byo ntabwo byari byo kwemera abantu bise ariko ejo ahantu ngiye nanyuze ubwo narahitaga ariko ntabwo nayingiye mu bindi ntabwo nabashije guhagarara nabonaga hari umurongo uteye ubwoba kandi ari mu gitondo cya kare. Exactly ni ukuvuga ngo ibyo turabigarukaho muri za mbogamizi zirimo kuvuga ati ese aha ntabwo ariho haba ubanza kwandika banza kugira gute turaza kubinyuramo ubwo iby'isengero akantu nshaka gato tuzakugarukamo nyuma nzakubereka uburyo niyo ugiye muri gare ubwo ubusiga usanga harimo akavuyo hashobora kuba hazaza igihe wenda naho ngaho bikagira hanyuma ongera use nk'utwibutsa gato ikintu cyasabwaga kugira ngo abantu insengero zibe zemere kuko magingo aha ngaha hari insengero zitaremererwa gufunga. Mu ntangiriro rero z'uku kwezi nibwo Minisiteri y'Ubutegetsi bw'Igihugu MINALOC yashyize ahagaragara amabwiriza ajyanye n'ifungurwa ry'insengero hashingiwe ku myanzuro y'inama y'abaminisitiri yagiranye n'ubuyobozi bw'ihuriro ry'amadini n'amatorero mu Rwanda RIC yabaye rero mu ntangiriro z'ukwezi kwa gatandatu hashingiwe rero ngo ku nyandiko yo kwa 22 Kamena uyu mwaka yateguwe n'abagize ihuriro n'amadini n'amatorero ikubiye muri imyiteguro ibanziriza ifungurwa ry'insengero hanashingiwe rero ku ngamba zashyizweho n'inzego z'ubuzima mu rwego rwo kwirinda icyorezo cya COVID-19 hashyizweho amabwiriza akurikira agomba rero kubahirizwa mu kwitegura ifungurwa ry'insengero kugira ngo babone n'ukuntu bakwirinda icyorezo cya COVID-19. Ahasengerwa ni ahasanzwe habera n'undi amateraniro kandi hujuje ibisabwa n'amategeko mu Rwanda. Ahasengerwa hazabanza kugenzurwa n'itsinda rishinzwe kwemeza ko hujuje ubuziranenge ndetse n'ibisabwa mu kwirinda coronavirusi rigizwe rero n'inzego zikorera mu murenge aho urusengero ruri n'abahagarariye itorero idini kiliziya bikemezwa n'inzego z'akarere. Buri rusengero cyangwa se umusigiti rusabwa kugira itsinda ry'abakorerabushake babihuguriwe kugira ngo bafashe abasenga kubahiriza amabwiriza yo kwirinda coronavirus. Yego.
umunsi ubanziriza guterana kwa mbere ngo ni kwa gatandatu ubuyobozi bw'abasengerwa hamwe n'itsinda ry'abakorera bushake babihuguriwe bahurira ku rusengero bakareba ko ibintu byose biri mu buryo ngira ngo ibyo ngibyo nibyo twatumaze no ndi kureba iminsi yose y'amateraniro habahagera mbere y'abandi hagomba no gushyiraho uburyo bwo gukaraba intoki cyangwa se kandagira ukarabe isabune y'amazi meza hand sanitizer cyangwa se n'amalcohol byose ahantu mu rusengero bicara hagashyirwa ikimenyetso ku mwanya uticarwaho kandi hakaba hari nibura metero imwe n'igice hagati y'umuntu n'undi abasengera bose bambara udupfukamunwa mu bihe by'amateraniro muri rusengero rugabanya umubare w'abantu bayobora indirimbo hubahirizwa intera nini cyane ngo n'abaririmbyi bo muri kora bakorana urumva ko baragabanywa nimba badivene barabicumi kugira ngo nikwakiramo ya metero imwe imwe cyangwa abaho ni metero ebyiri nibura ebyiri kuko baba bari bumarana umwanya aha kandi rero mu gihe baririmba bambara udupfukamunwa abasenga bamenyeshwa hakurikijwe gahunda igena itsinda riza gusenga muri iryo torero abakorera bushake bandika imyirondoro y'abaje gusenga hagaragazwa aho bavuye na nimero ya telefone n'aho batuye gusukura inyubako isengerwamo mbere na nyuma yo guterana iteraniro rimwe ntirigomba kurenza amasaha abiri abagiye gusenga baza bateganya nibura isaha hagati y'amateraniro abera mu cyumba kimwe kugira ngo haboneke umwanya wo gusukura ni uvuga ngo mbere y'uko bamaze gusenga mbere ya kirite n'indi abamisaha n'indi hagomba kujyamo isaha yo gusukura yes yego nabonye nabyo biri mu byatindije abantu muri challenge nabonye bahuye nazo gusukura amateraniro amwe gusa ku munsi umuryango usengeraho yemewe guhera saa kumi n'ebyiri za mu gitondo kugeza saa kumi n'ebyiri z'umugoroba nta nimugoroba ni uvuga ngo nta hantu ushobora kujya gusanga birimo urasenga saa kumi n'ebyiri kereka habayeho ka dirijanse nabwo bamenye dirijanse yihese nta irijansi irimo nabyo ntibabibonaga nta irijansi irimo n'abantu babasezera nta irijansi irimo ko nta irijansi irimo ko saa kumi n'ebyiri n'umunota umwana bagomba kuba bavuyemo abana rero bafite hejuru y'imyaka cumi n'ibiri kugeza kuri cumi n'umunani y'ubukure bemerewe gusenga bari kumwe n'ababyeyi babo kugeza cumi n'umunani cumi n'ibiri kugeza cumi n'umunani ubwo munsi yawe ntabwo wemerewe gusenga aba bana mwana wuko waba ufite umunani ukabona ameze nk'ufite oya n'ubundi aba bana bajyanwa n'ababyeyi babo gusenga kugira ngo batoze umuco wo gusenga cumi n'umunani ariko abasanzwe aba yarakuze cumi n'ibiri aba ari mukuru niwe mwana wasize mpimpe bakageje byibuze kuri cumi n'itanu kuri cumi n'itanu kuko cumi n'umunani n'ubundi ntabwo umubyeyi azamujyana ndabona abasanzwe yijyana n'abana birera ba cumi n'umunani mbo ngira ngo rero ntarava ahangaha uburyo bwo gutura ntago ari mu kaboko hari bashyizeho za kode n'ubundi zo guturamo nk'uko wishyura umumotari ikindi mikoro ukurikiza amabwiriza ariko mikoro nayo urabizi birabasaba sonorizasiyo nini kugira ngo buri muntu uvuga ahantu aherereye ntabyo guhererekanya mike yego ariko n'ubundi mu gusenga ijambo riba rifitwe n'abantu batarenze batatu yego ariko noneho nabo nabwo ntibemerewe guhererekanya microphone ibyo rero ni ibyasabwe ku munsi w'ejo rero abantu rero umunsi nyirizina waragize gutya ubu urageze nyuma y'ibyumweru cumi n'umunani abantu bongera kwisanga mu nsengero gusa nubwo hari insengero zafunguye ariko hari nyinshi zitagize zibona ibyangombwa ngira ngo mu nkuru papiye dukore nabyo mwana bibonye rumwe rusengero ruzwi cyane rwa Kimisagara rwa Restoration nibyo nako kandi nakubwira ko muri Burera urusengero rumwe rwonyine rwo rwemerewe gufungura izindi ntabwo ziri zibisabwa nyamasheke umuyobozi w'akarere ka Burera Uwanyirigiye Marie Chantal avuga ko mu nsengero zibarizwa muri aka karere rumwe rwonyine rwo rwuje ibisabwa mu kubahiriza amabwiriza yo kwirinda icyorezo cya covid cumi n'icyenda rikaba ari narwo rwahawe uburenganzira bwo gufungura imiryango ku munsi w'ejo Burera ni ahantu hamwe honyine hasengewe akaba ari paruwasi gatolika ya Butete iherereye mu murenge wa Cyanika mu karere ka Burera yemerewe gufungura imiryango kuva mu gitondo cyo kuri umwero wa kirisitu twabashije gutura igitambo cya misa ubwo ni ku munsi we Nyamasheke rero ho ngo insengero zose mu karere ka Nyamasheke zakomeje gufungwa nyuma y'uko ako karere gakomeje ariko ko gasanzwe karimo ni gasanzwe uretse n'ibyo n'ibindi batemerewe bibaye nka kwa kundi nta guciye mu jambo nka kwa kundi abamotari b'i Kigali bakomorewe n'ahandi hose mu gihugu bakaba bati twebwe ntabwo twemerewe gusohoka nuko nk'uko bimeze rero ahandi ni nkunda kubabwira kandi nzahora mbibabwira ibyemezo bidufatirwa kenshi tuba twabigezemo uruhare agace duherereyemo kandi ni ibyo kuturinda baratubwiye bati muzirinda nibananira
tubarindiraho muherereye. Yego. Hanyuma rero ka tunyarukirana no kumusoje turebe ikintu byaye byifashe mu mafoto. Uko kumusoje abantu babemeze. Icyo nakubwira cyo nuko abantu barazinduka nicyo cyambere abantu bagomba kuzinduka ubwo Jeff adufasha agenda nashyiraho nayo mashusho abantu barazinduka mu gitondo bagatonda umurongo hari uburyo bashyiriho bwo gutonda umurongo babakorera bushake banabihuguriwe nibo bafata nyine iyo mirongo hari naho nagiye mbona hari n'abapolisi abantu bagatonda umurongo bamara gutonda umurongo bakagenda agenda umwe umwe bakukaraba ni kuvuga ngo uburyo bwo gukaraba babuhari atangiye gu no gusukura mbere uko bajyamo na nyuma yuko bavuyemo ubwiyo bamaze gutonda umurongo bagenda bakaraba ahantu habugenewe hagiye hari hanyuma bafite rero n'abantu bagomba kwandika buri muntu wese uje gusenga barandika imyirondoro uvuye he utuye iki kintu n'imero zabye byose kugira ngo nagire ikibazo kizabaza kwa abaciye aho ngaho iki gihe bazaba ruba ngo hagomba kuba hasigara imyirondoro abantu baje yaba ari mu misa ya mbere cyangwa se ikoranero rya mbere abantu buri wese urimo hariya umwirondoro ugomba kuba haruzwi bagenda bakwandika urabona ko hagiye harimo intera igaragara aha ngaha hari intera igaragara cyane pe rwose aha nubitsa umugangura kire ntago wamwumva gusikiriza yakirirangira no kuvuga ngo rero igahunda nkuko mubibona yubahirijwe ku munsi wa mbere metero irimo abantu rwose bageze gute batandukanye ibwirizwa ririmo riratangwa n'ibintu byiza cyane aha nahantu rero hagiye hatandukanye ku munsi we joshije kujya ahatanira abantu ku munsi we wa mbere abantu barabyubahirije pe ku kigero kijana ku ijana nta biragoye kuba wabona ahantu batabyubahirije ku munsi wa mbere rwose perfect barabo harimo metero barabyubahirije cyane ku munsi wa mbere rwose ahantu hose nagiye nyarukira nagerageje kuzenguruka utwe dutandukanye ko bagiye bagenda babishyiraho nsanga bagiye babyubahiriza urabona rero aha naho bateguye aho gukaraba aho gukarabira mbere y'uko abantu binjira ahandi hari amasanitayiza kuba bizi ko cy'ingenzi ni umwirondoro no gukaraba ndetse no gusigamo intera hagati ibijyanye rero urabona ko n'abangaba nabo rwose bashyizemo intera igaragara gusa nanone tukibaza ibi ngibi turi kubona ku munsi wa mbere bizaramba yego bizahoraho ngira ngo ibinyije ku rubuga rwayo rwa Twitter ministeri y'ibikorwa remezo ministeri y'ubutegetsi bw'igihugu local government ikaba yarashyize mwaramutse waba wagiye gusenga ese wabonye ingamba zo kwirinda coronavirus zubahirijwe gute hariho ibitekerezo bitandukanye bamwe birumvikana ko baza kurengera bagatabariza n'utubari bamwe bati niba abantu basenze n'utubari twagombye kuba dufungura ati banki zigiye kudufunga bitewe n'imyenda dufite twe twaratse dufungura utwo tubari twacu business byanze ibintu byanze ariko hari n'abavuze ati byagiye bikurikiza bamwe avuga ati twe duherereye aha n'aha ati ibintu bimeze neza ati cyangwa hari abantu bari bategereje kujya gusenga mu nsengero zari zemerewe mu misa ya gatatu n'iya kane kandi bakamenya ari uko bageze ku nsengero kandi batamenyeshejwe kare niba ngo byabaye ngombwa ko umuntu ajya mu misa bakamwambwira ati wenda uraza kujya urajyamo iyi ngiyi ivuyemo bitewe nuko abarimo buzuye bandika nabo bati none mwebwe none murajyamo mu yakane nuba ngo ukabura aho ngaho harimo ya kabiri ubizi neza kuri bwinjire kubera ko umubare n'ubundi bagomba kwakira wamaze kuzuye umubare wuzuye kandi haje abakristo benshi kandi ntabwo uri buze kubwira abantu ngo haraza kuza igice tuvuge ntabwo nuba ngo ikintu challenge irimo niyo tuvuga urusengero runini cyane rwemerewe kwakira tuvuga abantu 200 nuko rusanzwe ari urusengero runini bagiye bashyiramo intera rwakira abantu 200 niyo wamenyesha abaturage bati hano hemerewe gusengera abantu 200 ntabwo uri umenyetse ngendo wa kanga yego ntumenya ngo ngendo wa 50 ndi niwe kwinjira mu giterane ntumenya ngo ugiye kumwe ugiye byarenze mu giterane ho baremera bakanagenda mu kisiseka inyine ntago baba bafite umubare ntarengwa nta nubwo baba bafite umubare ntarengwa urazwi ariko abaturage ntago bamenya ati ngendo wa kangahe iyo niyo challenge yabayeho umuntu arajya gusenga asange desatari bahageze binjiye ntabwo ari busubiye mu rugo arategeze arebe ko yagira amahirwe yo kwinjira noneho mu yindi turiza gukurikiraho nayo asange yuzuye ni nka kuntu umuntu ajya mu modoka ugasanga amatike yuzuye yego ukaba wati yuzuye ni ya saa saba yuzuye ubwo yasigaye saa munani yego iki kintu cya mbere kiryana niyo nkuru ya mbere iba muri gare niyo mpamvu rero n'ubundi ibi ngibi urabizi the first cut the deepest nyine bwa mbere biragorana ariko mu by'ukuri abantu bagerageje kubyubahiriza akaba ari n'ibintu byiza ariko bizaramba yego twebwe n'ubundi twebwe ntabwo iyo turi kureba ntabwo dutekereza aho rimo ku munsi wa mbere ahubwo tunya tugakutera intambwe tukareba ese bizakomeza gutya nk'uko byatangiye ese ntabwo hazabaho kuregeza urugero tuza gutanga umunsi wa mbere ubwo abantu bari muri gahunda ya goma mu rugo
byaravuzwe neza buri muntu wese aho yaricaye avuga ati baramutse badufunguye itegeko ryose bashyiraho ikintu cyose bashaka bashyiraho twacyubahiriza abantu barafunga avuga ati kwambara agafukamunwa ni itegeko ku munsi abantu birirwa bajyanwa polisi hori tunda abantu bambaye n'abagapfukamunwa yego urumva kandi bambaye n'abagapfukamunwa cyangwa se batanakambaye yego kandi nitwe twavugaga ati nuba ngo ubwo turi kugenda etape kuri etape tugiye kugapfukamunwa abantu bagiye bavuga gutangira bambaye agapfukamunwa bavuga ati aho kujyanirirwe mu rugo nakirwa na mfutse umunwa umunsi wose uyu munsi polisi iracyatunda abantu nayo yatubera umuhamya buri munsi itwara abantu bambaye n'abagapfukamunwa cyangwa se batambaye nuba ngo hagati y'intera y'umuntu n'undi turaza kubireba mu gice cyacu cya kabiri n'itunyarukira nyabugogo muraza kureba uburyo abantu bari gutonda umurongo mu magare hajya hashyirwaho utuntu two guhagara ariko usanga hagati y'utwo tuntu hagati y'umuntu n'undi yagombye kujya umuntu harimo abandi bantu babiri ubinyomoza ndabimwereka agiye nimero rero ni 0786 8685 0 urumva muri gare iyo ugiye kubona usanga ya mirongo bakandagiragamo ntabwo barimo barayubahiriza ndahamya nashidikanya ko uburyo ziriya modoka za transport nazo zitajya iyo abantu bavuyemo zidasukura ngo hongere hajyemo abandi bantu bimeze neza sibyo hanyuma iyo ugiye kureba amabutike babujije niba bakubwiye ati hajye hinjira umuntu umwe navamo hajye mu undi uyu munsi urinjira muri butike ugasanga abantu barenze batatu bose baje gusaba serivisi n'ubungubu magingo hari ahantu hakigaragara abantu bari kwinywera inzoga mu mabutike no mu tubari rimwe nahoze numva mu gitondo umuntu arahamagaye avuga ati ngo tumeze neza wikendi imeze neza ati turi kwinywera rwose turasaba ngo muri kunywa ngo turi kunywa ngo turi kunywa mu tubari ngo utubari twahe yahise akopa yirukanka bigaragara ko abantu hari utubari tumeze nk'uturi gukora umunsi ku wundi dushobora kuba tubeshyabeshya ko ducuruza ibyo kurya ariko iyo winjiyemo usanga abantu bari kumpamaye ni henshi rero byagiye bigaragara aho usanga umuntu afite butike ifite shambure eshatu harimo butike asanga ari kwafire barahatweretse harimo n'akabari cyangwa se amaha inzu z'abantu zarabaye nyine aho bakorera izo pati cyangwa se zarabayemo n'undi n'utubari umuntu arataha nimugoroba bagatanga ikesi icumi agahamagara abantu icumi bakanywa ibyo byose ntibujijwe mu ntangiriro byagera ibintu biri kugenda bikurikizwa ariko uko iminsi igenda ihita abantu bagenda babikerensa tugiye ku bamotari nibo tugiyeho magingo aya ngaya urasohoka ugiye gutega moto umutari akaba ati ntuvuye mu rugo se ntiwakarabye motari uzi mu rugo mpavanye iki yego uzi tugende urumva motari uyu munsi uramukubita amafaranga akayemera nta kibazo nawe akaza kuyakubita undi abo maze iminsi mbona mbonye bafite kode yego bamwe hari abafite kode hari n'abatazifite yego hari kandi umotari ushobora gutwara nta gatambaro wambaye mukagenda rwose nta kibazo ugenda anyuza amaso ku bantu kumwe muri feruje ukuntu ugera muri feruje ukareba ugashaka nk'agatambaro umuntu yambaye ukakabura ibi byose muze kubigenza namwe murabibona amabwiriza agiye akerenzwa gake gake tukibaza hano mu nsengero biratandukanira he n'ahantu abandi bose biraza gutandukana ku munsi wa mbere byari perfect ariko se ni ibintu baza gukomeza ntabwo ari ibintu insengero zigomba kugiramo uruhare zonyine n'abakristo baza kuhasengera kugira ngo mutaza gushirisha insengero ndetse namwe mwishyirisha amaboko hashobora kuba ni hamwe hantu hashobora kuba icyuho cya covid 19 yes mu butumwa rero ati mwaramutse bitera turabakurikiye cyane ati twishimiye kuba twafunguriwe insengero ku munsi wa mbere byagenze neza atari ko mu by'ukuri wa mugani wanyu ahangaha ndimo ndabona ikintu kiza kurikiraho kizaba atari cyiza ni ukuvuga ngo we arabyishimiye ariko arabona ibizakurikiraho ni ibintu bisaba guhozaho twagiye tubona ko na polisi bwa mbere uburyo aba iri mu muhanda icungana n'abantu batubeza amabwiriza ntabwo ariko kigero biriho ubu ngubu yego bagiye bagabanya babata abantu ibyo byose bamaze kubyumva ariko ntabwo umwana w'umuntu ntabwo ariko ateye umwana w'umuntu asabwa umuhozeho ijisho uhoze umukebura uhoze ukubita ati gira utya gira utya gira utya iyo atakubona iruhande amabwiriza arayabona ni inshuro nyinshi umushoferi atwaye imodoka agenda agira atyo azamura hari polisi agenda azamura ni ibyo rero no mu nsengero ashobora kuba habaho icyo kintu ariko ni ikintu cyo kwitondera kuko ni hamwe nicyo ni kimwe mu bintu bishobora gukwirakwiza iyi transmission izabera ahangaha ntabwo izaba yoroshye umuntu araje avuye ku kazi aje gusenga yizanye ariko mu gutari butahe na mugenzi ufite imodoka yego
sibyo niba tahabaraga hari rega n'umunyuraho hari n'umunyuraho yego ndi ku rusengero nutahunceho nutahunceho yes tinaje gusengera hano hafi wanyu ntanda gucaho ntanda gucaho utwo tuntu twose tutabaga ariko tugiye kuba kubera insengero murabizi ko kera banateretaraga ku rusengero uko n'ahantu heza ho guhurira ariko n'ubira cyakorwa eh rahine urumva rero ni ibintu rero byo kwitondera ababwiza kumva gukurikiza kandi buri muntu wese urangije ntabwo cyo kintu bigeze bagishyiraho umuntu uvuye gusenga birangira bite iyo usohotse mu hariya iyo misirange bigenda bite yes ubukiri mu maboko y'urusengero n'ubukiri mu maboko ya ntabwo ubukire expose n'indwara ya covid 19 bigenda bite iyo umuntu asohotse mavuye gusenga hari kindi kintu ndimo ndibaza kare ubu ngubu nimba aho ari utuye iwanyu mwakomorewe ariko dutuye twenda guturana usibye wenda imirenge imwe umurenge umwe urimo oya tuvuge ntabwo nzaza iwanyu urugero tuvuge dushobora kuba nk'umurenge hakomorewe nka kiliziya nk'idini hakomorewe nk'urusengero rumwe yego cyangwa mu kagari none ngo ntituzaza twese mu mubiri wanyu ubwo rero nimuza ese iyo dusohotse birangira bite yes turagumya tukaba tukiri mu maboko yo kureba niba abantu baducunga n'abadukurikiza amabwiriza iyo turenze iyo kiliziya aho ngaho dusengera bigenda bite bazaba duhe tugende bakora bushake ari BTN karamutse neza karamutse neza gabanya volume yego wahageze gabanya volume televiziyo yawe ubundi uzamurijwe twumvikana yego natwe turabemera isatsana Rumotar san eh aya se muta muracyakurikiza amabwiriza yose uko mwayaka yahawe hanyuma se ejo wabarashe kujya gusenga ntabwo wagiye no kuvumba ntabwo murakomorerwa ubona bizavamo bizavamo ntabwo imari ziyongera bitewe ntabwo umunsi umwe tuzumva itangazo riturutse muri minisiteri y'ubutegetsi bw'igihugu cyangwa se muri minisante cyangwa se muri primatire rivuga ngo urusengero abantu basengera ahantu aha ngaha bashyizwe mu kato iyo nkuru ko numva inteye ubwoba ko arashaka kuzayumva murakoze cyane muta harya muherere hehe okay urakoze cyane muta urakoze cyane kandi uze kugira akazi keza wubahiriza ingamba za covid 19 urakoze cyane arakubwira ati ntago byabura naravuga ati wenda turubaha ngo turi abana beza ngo abakristu ariko muri abakristu harimo bamwe basanzwe batubahiriza amategeko yahawe abamotari kuko ari umwuga akora harimo batari bwubahiriza amategeko y'ikiliziya Allo BTN. Oui. Naramutse cyane. Yego chance. Uri mu gatsata. Uri uherereye mu gatsata. Ese ni mu gatsata, ni mu gatsata. Hanyuma ku munsi w'ejo wabashije kujya gusenga ikibazo cyanjye kibuze nyuma kiramucanga ahita koko hanyuma ubwo nibyo twari tukiriho twari turi kuvuga uburyo n'ubundi abantu bajya gusenga baba basanzwe hari indi mirimo bakora asanzwe wenda mu iduka ryacu asanzwe ari ahantu hafite ahengekera abantu banywa agacupa ngiye kwicuza urumva
gusa ntabwo bizaba byoroshye. Uyu ati BTN mwaramutse, ati byanze bikunze atazubahiriza amategeko n'amabwiriza, ati kuko nk'umwana w'umuntu mubizi ko kumva bimugora. Njye sinzi uruhande ariko njyewe nzi ko ibi ngibi ari intangiriro, ariko naho bazaregeza uko iminsi izagendeza. Icyo ndagihera kuki icyo kintu ndi kukubwira, muri bano bagiye gusenga harimo basanzwe baramotari batubeza amabwiriza y'amatari, basanzwe bafite utubari mu ngo, harimo basanzwe batabara udupfukamunwa neza. Alo BTN, yaramutse neza. Alo, naramutse, turakumva. Yego, murakoze cyane. Muherereye he? Yego. Ababyinnyi muzamubyina hese ko nta birori bihari. Oui, muzajya mubyina, musanzwe mubyina hehe? Akazi kanyu musanzwe mugakorera hehe? Ibihe birori, ubukwe bw'abantu 30, umuntu azashyiramo itorero, hari abavandimwe besize mu rugo. Bangahe? Abantu 30. Ntabwo bizaba byoroshye. Ko numva bitoroshye. Iki kibazo rwose. Ntabwo ari twe ntuturakareye. Ariko ngubwo ni uko ikibazo umuntu aracyanariza akareba ese birashoboka. Umuntu akaba yagishakira ibisubizo. None se kubabaye inshuti yanjye. Ni ukuvuga ngo nimba mu kiliziya gusezerana. Mwarababaye ariko ikibazo cye. Ni ukureba reality se birashoboka. Kugira ngo uvuge ibintu niba bishoboka. Turebe tuvuge urugero. Ubukwe n'ubw'abantu 30. Icyakorwa ni ukubwira n'ugusaba leta ko abantu 30 baba ari aba mu muryango, byibuze umuntu akabemera byibuze abantu 4 bitorero, fotografe umwe bakaba 5, abo ku ruhande ntibaba bari muri plan. Urumva ko na MC aza ku ruhande. Yego, na MC. Na DJ aza ku ruhande. Abantu baba bari muri 30. Bari muri 30. Nuno itorero arabizi yuko ntago bagenda ari umuntu umwe. Yego. Itorero kugira ngo riryoshye ibirori bagenda ari abantu 15. Ikindi abantu sinzi ukuntu umuntu abantu bishobora bashobora kubemera, ariko ntimubone n'ikiraka, ntimubone n'akazi. Umuntu akaba ati itorero ni ry'iki rijya kubyinira abantu. Ikindi wibuke yuko nanone rya torero ni amafaranga. Umuntu ntago azikoramo itorero ry'abantu 15 wa mugani mu muryango we nabo kenze hari abo yigomwe. Bizagaragara neza ati itorero ry'abantu 15 yubongere kuri aba ngaba bo mu muryango bifuzaga gutanga. Nuba ngo nako kantu twarebaga ntutwumve nabi. Ahubwo keretse nawe gatekereza. Leta ivuze ati abantu ni taranti, ariko mwemere byibuze abantu 5 bo kubasusurutsa. Muri abo 5 hakazamo itorero, hakazamo ikindi arebe nugutyo insengero zakomorewe. Ngira ngo yabonye amashusho n'iki, nta mwanya usigayemo usibye uri hagati y'umuntu. Ariko nta hantu bakibyina mu nsengero keretse abana bato, nibwo n'abanyanga bakibyina mu nsengero. Ntabwo bemerewe. Ahantu nyibona bagira kuvuga ngo rero nawe tugiye gukorera ubuvugizi, mwe dukorera ubuvugizi, murajyana ingingo zumvika ifatika, ukagenda ukavuga uti uyu muntu ndi kuvugira nibyo pe abafotografe baradutumye, abanyobozi baradutumye, abanyatubari baradutumye, abantu bafite intebe zikondeshwa baradutumye, amasare y'ubukwe bose baradutumye. Ariko nawe ukareba itorero ugiye kujyana muri abantu bangahe, urarijyana ahantu hatemera abantu 10, ubukwe resepsiyo ziri kubera muri hoteli bya indi yakira abantu 15-30 bangana n'abandi n'ubundi watumiye. Nta muntu ushobora kujya gufata izi sare zose cyangwa aya mahema yose dusanzwe tuza aberamo ibirori ngo abe yashyiramo ikirori cyeye. Ntabwo biratangira. Urabizi ko n'ubu ngubu n'ibitaramo birimo biraba uburyo biri kuba. Ibiryo bitaramo biri kuba live kuri za social media. N'umuntu umwe n'abamucurangira nabo batatanye. Bose bambaye udupfukamunwa bakubisemo za metero. Nshuti yanjye uzabye nambaye agapfukamunwa uzi ko mudiva. Biragoye ubwo cyo ko uduhaye ingingo z'uburyo wumva byakorwamo umuntu yazaga akaba yagitanga. Nta kibazo. Turimo turagana ku musozi rero w'insanganyamatsiko. Nyemere Janet abe umuntu wa nyuma. BTN, alo. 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 Naramutse neza. Yego, mwaramutse.
Yego Manuel. Yego Manuel. Yego, ngo nimwubahiriza ibisabwa bazarufungura. Gutura hariya rero ikintu kinaze kuvumbura pasteri abantu mwese mwatuye azaba afite amazina ye yombi na nimero zanyu akiri muzongera kumubeshya beshya wihaguru uko ukora mu nkangara nkaho ari icyo kizemo ahubwo niko bimeze ahubwo ntuzatungurwe nko mu kwezi kwa cyenda pasteri ahamagaye afashe za nimero zitura akazihamagara zikaba arizo zisenga kuko azaba zifite yego yego nicyo ariko njyewe ndacyari ku ngingo yanjye nimutareba neza muradukorera ibara muradukorera ibara rwose turaza ku imibare iraza kwiyongera nihadakurikizwa amabwiriza ko hari hamwe hano ikimwe mu kindi cy'ukubiri 19 irimo iraterera mireba ishakira ahantu yakwinjira yes yego urakoze cyane Manuel Kimisagara urakoze cyane kabisa anyukije Manuel birubavu yafa yakira ngirango rero sinzi no handi butumwa tutugane ku musozo ubutumwa mbonye ni bwa babana tumwe yaramutse turabakunda cyane abanyonzi dukomeje gupfa irividasi rwamagara biseruka yarabavugiye twarabavugiye Uyati bitene mwaramutse Karera na Ratifa nge nubwo maze igihe muri guma mu rugo ati no kuri umudugudu haragaragara abantu bagisangirira kumuheha batoroka bakava mu mudugudu bakigira mu kazi nge mva mbona abantu badutse uyu ni Jado Gikondo Jado ratubwiye ati kujya kureba imbuto z'umwana Jado Gikondo yigeze ko numvaga ari nk'umuntu wibereza hano ziyo Jado umbi ni hano hafi Jado avuga ati nize kuma mu rugo njya kwa mudugudu arambwa ngo igitekerezo cyanjye ntabwo kimwe ngo Jado azamusura ariko nshobora kumusura nkahera hanyuma ngo abantu baracyasangira kumuheha kumuheha baratoroka urabizi ko yatubwiye neza ko yaduhamagara ariko njyewe narabinginze ngo njyewe ahantu muherereye mu mashusho y'uburyo ingamba zo kwirinda covid 19 ziri gukurikizwa kuri izi nimero mubona hano 0 8 6 6 8 5 0 6 ushobora kuma video ushobora kuma amafoto kuri WhatsApp hari byinshi ushobora kuba yahindura kuko niba bikimeze gutya aho ngaho wibereye Jado simpamya ntashidikanya amaherezo aho ngaho murahatinda tu murahamara iminsi bitewe n'uko nubwo gutinda ko ahantu nimwe mwabyiteye ikindi kintu umuntu yavuga turimo turagana no ku musozo abantu bavuga ngo covid 19 ngiri mu mugi nkeka ko hari ubundi butumwa imaze kubaha yego umukecuru uje ukakwitaba imana haherereye murahazi imibare y'abandura umunsi ku munsi cyangwa ibice biri muri gahunda yaguma mu rugo murabizi ibyo namwe ubwanyu bibasubize umenye ko covid 19 kiba icyaro kiba umugi ubu mwana ubu umuntu mukuru hose irahinjira abe mu rusengero irahinjira abe mu kabari irahinjira mu kimota irahinjira ahabi na heza ahari imigisha na hatari imigisha hose coronavirus ntabwo ihakangwa niyo mpamvu rero twasoza tuvuga tuti mujyagize mwubahirize amategeko ya covid 19 cyane cyane izo nsengero ariko ntabwo birebe abashinzwe isengero cyangwa se abahagarariye amadini gusa cyangwa inzego z'ubuzima n'abakristo baza kuhasengera kuko uko ushobora kwitwara uvuye gusenga bishobora kuba ushobora kutandura mu kiliziya komutere mindani ukandura wavaga gusenga uteze ya rifu yego iyo covid 19 ishobora kugutegera ku marembo ya kiliziya alright reka rero dusubikira ngaho insanganyamatsiko twareberaga hamwe uko byagiye fashe ku munsi w'ejo mwatwandikiye ndetse mwanaduhamagaye mutubwira ko byagenze neza ariko none abantu baracyafite amakenga yo kuvuga bati se aha ngaso covid yabidutegereje nibyo koko mu gihe ibimbonye ku munsi wa mbere bidakurikije kugera mu kindi cyose abantu bakomeje gusukugera mu sengero
duce tutarakomorerwa hari abazajya gusengera mu rusengero urundi avuga ati wacu nibarafungura reka njye ahandi hari giye wenda bangaba bazagera aho ngaba bakaduka bakavuga bati mwegerane mwegerane n'abandi bantu binjire cyangwa se hakabaho n'ikindi kintu cyatuma abantu bagera gutee bandura covid 19 it's up to rero biri kuri twebwe yego nibyatwese nibyatwese n'abayobora izi nsengero ndetse n'abahagarariye amadini n'amatorero mwese umunsi wa mbere mwahawe vi ariko rero mukurikirane murebe ntabwo ari mubizatuka ngo turasoze no ngingo ariko turagaruka nande makuru yacu agiye atandukanye niho nza kubereka hamwe ku munsi wa mbere byari meze neza ndaza kwereka uko uyu munsi byifashe aho ni muri gare ya Nyabugogo mukanya turabereka ubwo ariko ntabwo biba bijyanye n'ibi ubutumwa bwanyu ngo turagumye tubwakire kwize ko 83 3 8 5 0 3 ubwo aka nakanya kakaruko turagaruka mukanya